Uri muke ibusi abantu bica umuntu abatari umutekano muke yuhari ari umutekano muke bakwe kuhashirira none rwose rekajya ririnda ahantu busa ahantu umuntu azajya nyura ukahanyura ufite ubwoba ko bagutama n'ubundi n'ubusanzwe twanyura dufite ubwoba none urabona ko batayimo umuntu n'ubushize bari undi nayo bari batayimo ni mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari kakora nahagana isamuya z'igitondo nibwo bamwe mu baturage batuye muri aka gace batunguwe no kubona umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko uri mu rareremba mu mugezi wa mazi nkuko aba baturage babonye ibyo uyu murambo babidutangarije tushe dusanga umuntu bamutaye mu mazi ngiye uburyo mubonye ntago yaguyemo yunamye bumva niba ari nabamutayemo bamutayemo arunamye hagaragaraga umugongo n'umutwe hago twabashe kubona isura ye isurire mu mazi yenyene mboye umuntu aryamyemo hari amurero umurora arunamye gutya aragara yubitse indi bakomeza bagaragaza yuko n'ubundi uyu atari we murambo wa mbere uhagaragaye ngo hasanzwe ari ikibazo cy'umutekano muke uterwa n'insoresore zisigaye zarigabye muri aka gace zirirwa zambura abaturage amatelefoni bagasaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo umutekano wongere ugaruke usabye hano wa mugani abanyerondo munabishyura umutekano ako na munyerondo umuntu ahabona hari wa mugani umuntu ahabonye umunyerondo hano abantu barategera cyane tubishoboka abana bajura bishoboka amatelefoni baracapura akigendera na munyerondo haboneka nasambwa nimba umuntu yishyura umunyerondo nimba umuntu yishyura umutekano munyerondo saboneke kandi bijyana naho bahicura umuntu urumva ese nyine umuntu azongera kwishyura umutekano aho leta yo ibwire ikaza abanyerondo babo hano hantu bashyira abanyerondo bashoboka pe henshi n'ibyo bivuga ngo bahazanye abanyerondo babiri batatu hafi ntabwo bashobora abantu bahantu hano aba bajura bishoboka twebwe uko tubibona nuko hagakwiye gufatwa ingamba bagakaza umutekano kuko nta kuntu wambwira kuntu umuntu niyo baba bamukuye ahandi hantu hari abantu b'abanyerondo wenda bashinzwe umutekano bari hafi aho ntabwo uriya muntu bari kumuta mu mazi ngo ntibafatwe ngo nyine ni leta twakwifashisha leta nyine ikabijyamo nyine ikagacunga umutekano akazi umutekano nyine urumva ko nta mutekano uhari ubwa kabiri bibaye nararuguru baro bahici ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kimisagara ntibyadushobokera gusa tukaba twakubutse muri aka gace urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda ndetse n'urwa polisi batangiye gukora iperereza kugira ngo hamenyekane imyirondoro y'uyu nyakwigendera Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara kana abaturage benshi ntabwo bakunda kutugana bitwaje ko ngo nta miti ihagije dufite cyangwa se nta bumenyi buhagije dufite ko bavuga ngo ubujyanama buzima arahugurwa bitandukanye n'uko muganga aba yarabyiza akabwira igihe kirekire ariko mu by'ukuri nkanjye uhagaze hano turi kuganira maze kwakira abarwayi batandukanye kandi benshi kandi bose nagiye bakurikirana nkasanga aba barwayi nyuma yaho babashije gukira malariya nta n'ikindi kibazo bagize izi ni zimwe mu mbogamizi zagarutsweho n'abajyanama b'ubuzima ubwo hatangizwaga ubukangurambaga bwo guhashya ndetse no kurandura icyorezo cya malariya mu mirenge ya Muhima ndetse na Nyarugenge ho mu karere ka Nyarugenge Rwasamanzi ushinzwe ibikorwa mu mushinga radio aragaruka ku mpamvu nyamukuru muri iyi mirenge ya Muhima ndetse n'uwa Nyarugenge hagomba gukorwa ubukangurambaga radio akora umuryango nyarwanda utegamiye kuri leta ukaba ashinzwe guteza imbere imibereho y'abaturage muri rusange rero uyu munsi murabona ko ari umunsi udasanzwe abaturage bakubise buzuye ndetse n'abayobozi barahari so mu by'ukuri iki gikorwa kigamije kurandura malariya kigamije gufatanyiriza hamwe ibikorwa bitandukanye nk'uko twaba dusanzwe tubikora inzego za leta abaturage abayikora ku giti cyabo kugira ngo twese dufatanyirize hamwe ingufu kurandura malariya kuko dukurikije ukwezi gushize byagaragaye ko mu murenge wa Nyarugenge malariya yagumye izamuka cyane uyu munsi mu gihugu abaturage 26 ku gihumbi barwaye malariya rero muri Nyarugenge by'umwihariko mu murenge wa Nyarugenge mu by'ukuri bigaragara ko abaturage 426 bamaze kwandura malariya naho wa Muhima 552 nabo bamaze kwandura malariya ariko by'umwihariko muri Nyarugenge nka district cyangwa se nk'akarere ka Nyarugenge malariya irimo irayazamuka cyane niyo mpamvu twavuze tuti rero reka dufatanyirize hamwe n'umuryango radio ufatanyije n'ikigo cy'ubuzima nka RBC
dukore igikorwa nk'iki dutange message dutange ubutumwa abaturage bagamye gukisha mu bikorwa zangamba twashyiriho kugira ngo marari kumeze kumira. Bamwe mu baturage bitabiriye iki gikorwa bashimangira ko ari ingenzi kuri bo ngo kubera yuko bamenye ndetse bakanasobanukirwa byimbitse guhangana ndetse no kuba bakwirinda marari. Fasha ingamba zo kurwanya malaria, twirinda bya biziba, twirinda byatsi bitwugarije, twirinda umwanda inshuro nyinshi usana malaria. Asubundi malaria iterwa n'iki? Twumva ngo ni umubu, ariko uwo mubu tukumva ko uturuka mu bizi bibi, tukumva ko uturuka mu byatsi, mu bigunda bitwugarije. None ubu ngubu bya bigunda twarabirwanyije, turi kubirwanya cyane, bya bizi bibi turi kubirwanya. Ubu ngubu ndumva mu bihe bindi turaba duhagaze neza. Ngo kuba abaturage batari biyumvisha akamaro k'abajyanama b'ubuzima ni zimwe mu mbogamizi zo gutuma abaturage barushaho kuremba, ngo kubera yuko banga ko abajyanama babafata ibipimo ngo bitewe n'uko bafata nk'aho bafite ubumenyi buke. Umujyanama w'ubuzima ku bungu rwego ariho yemerewe gusuzuma malaria umuturage asanze afite malaria akamuhereza ibinini bya quarantine bimufasha gukira ya malaria. Umuturage rero utagana umujyanama w'ubuzima ni uko badasobanukiwe neza gahunda z'umujyanama w'ubuzima mu gihugu. Nawe icyo kibazo mujya muhura nacyo cy'abanga kuza kubareba bitewe n'uko banavuga ko ngo nta miti n'ibikoresho bihagije mufite? Cyane abaturage benshi ntabwo bakunda kutugana bitwaje ko ngo nta miti ihagije dufite cyangwa se nta bumenyi buhagije dufite, ko bavuga ngo umujyanama w'ubuzima arahugurwa bitandukanye n'uko muganga aba yarabyize akabyiga igihe kirekire. Muri iyi minsi turi kubona abarwayi benshi ba malariya ariko ntabwo biri ku rwego rukabije ku buryo bavuga ngo byacitse, ariko kandi bigaterwa n'uko abaturage batabasha gukurikiza ingamba zo kwirinda malariya, arizo kurara mu nziramibu iteye umuti, kwivuza hakiri kare igihe icyo cyose abonye afashwe, no kukwikiza ibihuru bikikije ingo zabo ndetse n'amazi mabi, kuko ibyo byose ni bimwe mu bituma umubu ubasha kororoka. Murekatete Patricia, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge, asaba abaturage guhindura imyumvire bakumva ko abajyanama b'ubuzima babitozwa kandi babyigiye bakajya babapima malaria nka kimwe mu bizabafasha kurandura burundu malaria. Uko mu nama zitandukanye dukorana n'abajyanama b'ubuzima ibikoresho barabifite kandi birahagije, ndetse no mu nteko z'abaturage ubwo turongera gushyiramo imbaraga nyinshi zo gukangurambaga bwimbitse bwo kumvisha abaturage ko mbere yuko wenda agera no kuri centre de sante cyangwa se kwa muganga yakabanje kugera ku mujyanama w'ubuzima, kuko hari igihe ushobora gufatwa ari nijoro wenda udashobora guhita ujya kwa muganga ako kanya, ariko wa mujyanama w'ubuzima leta yamushyize hariya hafi y'umuturage kugira ngo amufashe, kugira ngo amuhe ubuvuzi bw'ibanze bushobora kuba bwihuta mbere y'uko yagera kwa muganga. Numva rero bibaye hari abatizera abajyanama w'ubuzima byaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ntekereza yuko ari ugukomeza ubukangurambaga bwimbitse kugira ngo abaturage bagirire icyizere gihamye, kuko biriya bikoresho ntabwo aribo babyihaye, babihawe na leta. Ubwo rero usuzuguye umujyanama w'ubuzima waba usuzuguye urwego rwamuhaye buriya bushobozi. Abitabiriye ubu bukangurambaga bagiriwe umugisha wo gupima indwara zirimo umuvuduko ndetse n'izindi zitandukanye ntacyo bifijwe, mu rwego rwo kugira ngo barebe uko abaturage bahagaze ndetse banagirwe inama y'uko bagomba kwirinda indwara nk'izi hifashishijwe kwitabira ibikorwa bya siporo rusange. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi.
abaturage batuye mu karere ka Gisagara ariko basanzwe bivuriza ku bitaro bya Kibirizi kuri ubu barishimira ko Croix Rouge y'u Rwanda yahaye imbangukira gutabara bitaro bya Kibirizi izajya ibafasha kugeza abarwayi kwa muganga. Aba baturage bavuga ko ngo byagoranaga cyane kubona imbangukira gutabara ikugeza kuri ibitaro bya Kibirizi bitewe n'uko ngo izihari zari nke cyane, ariko ngo kuva Croix Rouge y'u Rwanda ihaye ibi bitaro imbangukira gutabara ngo bigiye gufasha abaturage batuye muri aka karere kuzaza bagezwa kwa muganga ngo bataranegekara. Banavuga ko ngo bakoreshaga amafaranga menshi kugira ngo bagere kuri ibi bitaro bivuze, aho sangaga bamwe mu baturage baturukaga mu mirenge ya kure barakoreshaga moto kandi barwaye. Kuri ubu ngari aho Croix Rouge y'u Rwanda yabahaye imbangukira gutabara, abaturage ngo se baza kwivuza kwa muganga ngo nta n'ikiguzi batanze. Dr. Vedaste Mbayire ni umuyobozi w'ibitaro bya Kibirizi ashimira byimaze yo Croix Rouge y'u Rwanda yabageneye iyi mbangukira gutabara nshya irimo n'ibikoresho bitandukanye. Kuri ubu ngiyi bahawe na Croix Rouge y'u Rwanda ije ari ya kane, ndetse anavuga ko ngo banayihaye n'umushoferi uyitwara ndetse n'abaganga bashinzwe kwita ku barwayi bahawe na Croix Rouge y'u Rwanda. Dufatanyije rero na Croix Rouge ndetse na Minisiteri y'Ubuzima habaye uko babonye ko ibitaro byacu nabyo biri mu bitaro bifite ambiranse nkeya ugereranyije n'abaturage ba serivisi bari mu mirenge umunani y'akarere ka Gisagara bagera hafi magana atatu. Baduha rero ambiranse. Ubu rero hano ku bitaro harimo iya ambiranse ya Croix Rouge ifite ambiranse eshatu zijya mu bigo nderabuzima icumi, ariko ibigo nderabuzima icumi nabyo harimo bitatu bifite ambiranse. Urumva rero kuba iri hano igihe ambiranse zacu zaba zindi zisigaye zaba zifite ikibazo nayo iratwunganira umunsi ku munsi tugafatanya, ariko si na ambiranse gusa kuko banatwaye n'abashoferi ndetse n'abakozi bayigendaho. Ibyo nabyo bituma ya serivisi dutanga nayo ikomeza. Sintakura Mazimpaka Emmanuel ushinzwe itumanaho no gutsura umubano muri Croix Rouge y'u Rwanda izazifasha abarwayi baba bari mu bigo nderabuzima kugira ngo bashe kugezwa kwa muganga maze ngo babone serivisi bakwiye. Muri Mukindo twasuye ibikorwa Croix Rouge yahakoreye, aha twavuga nk'amatungo yatanzwe. Twatanze inka 16, ariko nk'uko mwabibonye hari indwi zituwe. Hatanzwe ingurube 162, hatangwa ihene 42, ariko no muri izo ngurube zatanzwe hamaze kuziturwa 90. Ubuzima bwabo buharokokere kuko ahatari ambulance umurwayi ntabone uko agezwa ku bitaro. Murabizi yuko hari n'abitaba Imana mu gihe hari ambulance iba atari ahantu kugira ngo ihereko ijyane umurwayi ku bitaro vuba na bwangu. Ibye na biriya bikorwa twababwiye, hari n'ibindi Croix Rouge isanzwe ikora muri aka karere. Hari abahuye n'ibiza umwaka ushize, twatanze amabati ku ngo zari zasenyewe n'ikiza. Jean Paul Habineza ni umuyobozi w'akarere ka Gisagara wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu muri aka karere, ashimira byimaze yo Croix Rouge y'u Rwanda yakomeje kuzamura imibereho myiza y'abaturage muri aka karere. Avuga ko ngo Croix Rouge y'u Rwanda yagaragaje ubudashyikirwa mu karere kabo ka Gisagara gufasha kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Imibereho myiza n'ubukungu bw'abaturage. Iyo tuvuze rero ubwo bufatanyabikorwa tubuha agaciro mu igenamigambi dukorana, tukabuha agaciro mu bikorwa badufasha. Harimo noneho niba bitari mu igenamigambi biza bitunguranye nko mu gihe cy'ibiza, Croix Rouge ikunda kudufasha mu buryo bwagutse. Rero iyo uvuze kubiha agaciro, agaciro tubiha ni agaciro ndashyikirwa, kuko Croix Rouge y'u Rwanda rwose yagaragaje ubudashyikirwa ku bufatanye n'akarere ka Gisagara. Nta
Agiye kinini kirashira Ruwaruje y'u Rwanda itanze ambulance cyangwa simbangukira gutabara mu karere ka Bugesera izo ambulance bakazibahana n'ibindi bikoresho bitandukanye agaciro kaguze izo ambulance cyangwa se izimbangukira gutabara kagira ku mafaranga arenga $150,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson ahanindi ku bitaro bya Kibirizi mu karere ka Gisagara ndi mu ntara y'Amajyepfo.